kutoza ntago mu bonye intsinzi ku mukino mwashije ikipe ya Musanze no mukino mwabonye ikintu gimwe mwateguye mwabonye byabaye okay murakoze kuko ibyo twateguye ntago ari byo ngibyo byabaye kuko twifuzaga yuko tubona amanota 3 uburyo dukomeze muri course ariko byanze urumva ko tugomba gutegura match ita kunganya n'ikipe ya Musanze mwayakiriye umuntu yabakomeje mufa ku course kwa rukora oya nabwo turava muri course none se ko za IS Kigali n'izindi neje aracari izindi ariko tugomba kwanza kureba kuri twe kuko umuntu areba adversaire uri imbere yego twatakaje ariko ntabwo bivuze ko tuvuye muri course kuko turacari muri course kugeza ubu ngubu turacari muri course n'ubushize narababwiye ko championnat y'iki gihe ntabwo yoroshye championnat irakomeye ku makipe yose kuko nta kipe nini nta kipe ntoya kuko amakipe yose yari yubatse kuko uyu munsi twifuzaga yuko tubona amanota yose ariko byanze ariko tugomba kureba match itaha umuntu yavuga ko kuba mwakinye mudafite Yusuf byamaze no kurangira muri Rayon Sports hari icyo cyo cyagaragaye muri ikipe yego byagaragaye ariko n'abandi bari bahari bakoze ibyo bashoboye nimba iki cyo cyabonetse umukino uyu munsi kandi asigaye imikino irenga 19 mu championnat hari icyo muri gutekereza ku gihe no kuba mwamusimbuza ko atakiri mu kinyarwanda sport n'ubundi cyangwa se n'ubundi icyo cyose zakomeye kigaragara ok Yusuf ntabwo ari gusaba umukinnyi yafashaga Rayon Sport kuko Rayon Sport yafashwaga n'abantu benshi dufite abakinnyi benshi kuko kuba ntabwo yakinnye cyangwa nawe uhari nabo ari umukinnyi wa Rayon Sport ntabwo ari uko kuvuga ko ari ubwo ngo Rayon Sport izagira ibibazo n'abakinnyi bahari bazakora kuko nibyo turacyafite n'imyanya ibiri yo kuzongeramo abakinnyi yego harimo za negotiations zihari ku buryo turimo turareba umuntu ushobora kuzakina hari hagati no kureba umukinnyi umukinnyi imbere hari abandi basize tutabonye barimo nka uno musore cyangwa muri defense centrale yaba Samuel mutima bo iki kibazo bafite bon Samuel afite typhoid ararwaye mitima Isaac we ararwaye kuko kuvigiye yavuye mu bihano ntabwo araza kuko yajeje ubundi mu myitozo aratwereka ama ordonnance nibyo aracyarwaye ariko ndizera ko ku munsi w'ejo bashobora kuba batangira imyitozo ku buryo match yo kwa gatatu bashobora kuzaboneka icyo mbabwira gute bon Yusuf na Ayub yego baje ari abakinnyi twari dukeneye ari ibyo badufashije kuko kuri ubu ngubu ntabwo turi kumwe nabo yego ni igihombo ariko n'abandi bahari bazakora kuko bari abakinnyi beza kuba umukinnyi mwiza nibyo ariko ukaba umukinnyi mwiza ariko ukaba na discipline ni ibintu bibiri bitandukanye kuko mwebwe muri hanze ntabwo mwamenya ibintu bibera muri group kuko muri famille haberamo ibintu byinshi kuko ntabwo nabivuga byose mbirangize kuba ubuyobozi bwafashe iriya decision ntimubone ko ari decision yaje yoroshye nibyo byari bikomeye kuba perezida w'ikipe afata decision nk'iri nuko hari aho byari bigize ya yarakubajije abakinnyi tubari kure cyangwa saka kugisha inama mbere yuko uriya mwanzuro usohoka oya ntabwo bigeze bangisha inama ahubwo ni ngiye nabatangiye yo raporo kuko ntabwo bitabigiraga imyitozo kuko imyitozo bari barabuze ubwo bafite impamvu baretse imyitozo kuko kugeza ubu ngubu ntabwo twigize tubabona imyitozo ahubwo twababonye ejo gusa baza mu nzove baza gufata ibintu byabo bagenda natwe ntabwo twari tuzi icyabaye natwe twabyumvishe mu maradiyo kugeza ubu ngubu nta muyobozi turavugana ku kibazo cyabo ariko